Nimba uri hano uri umukobwa uri proud ya boyfriend wawe, ari mwiza nyine ku buryo wamupresenta, ikomera amashyi. Ayo mashyi ko numva ari ay'igihande kimwe? Urimo uramukomera amashyi? Ni ukuvuga ngo abakobwa bo barabizi cyane, iyo umukobwa afite boyfriend mwiza aramupresenta, iyo ari mubi aramuranga, aramukurangira, ntabwo amupresenta. Iyo ari mwiza muba muri mu bantu, ukajya kubana ngo "Baby," ngo "Ngwino gusuhuza inshuti zanjye," akahita aza akabasuhuza. Noneho iyo ari mubi muri mu bantu, nta nubwo ashaka kumwita chou cya bae, aramureba nka kuriya we ngo agihe ngo we ngo kunsize. Noneho yaba ari kumwe n'abakobwa bagenzi be, bakamubaza ngo "None se n'ubu uracyari single?" Ngo "Oya," ngo "Boyfriend wanjye ntabwo muzi?" Ngo "Apu," ngo "Ndabyibutse," ngo "Uri duhurira i Remera, nta muhungu twari duhagararanye w'ingofero y'umukara? Buriya niwe dukundana." Ntabwo wamwibuka niyo byagenda gute. Ariko nabe n'abakobwa barakubwira ngo mwarahuye. Umuhungu iyo ateretse umukobwa utari mwiza ntabwo amuranga byoroshye. Mwaba muri kumwe, "Tese jama bitese, girlfriend ufite ni uwuhe?" Ngo "Ngo harya Nadia uramuzi?" Ati "Nadia ndamuzi." "Umukobwa bagendana witwa Yvette se uramuzi?" Ngo "Ndamuzi." Ngo "Petite sœur we niwe dukundana." Rwose ibyo ngibyo aba ari ibiki? Amashyi menshi cyane, twakire famille Gakuba. Papa. Yewe, ndakumva, ndakumva mwana wa. Ndi gushaka agapfukamunwa ariko nari nakabuze. Nganyumvira papa, nawe ni ukuri kw'Imana. Ubwo nkawe ugiye kwigana Muhinde? Kubera iki se natamwigana? Muhinde se ko ariwe wambaye agapfukamunwa agiye mu gishanga kugira ngo ibikeri bitamutarukira mu kanwa? Ngarutse mu mwuka. Ah, ubwo impungure zikugezemo. Hey, hata twikomereze. Imana irabakunda cyane. Ngarutse mu butumwa nka bishop. Hey. Buriya rero Imana iradukunda cyane, niyo mpamvu niba ufite chéri wawe, hey, mukundana, Imana ibirimo. Ah, ese buriya papa, uzi ko inkundo z'iki gihe zabaye nka filime? Ukundana n'umuntu ubizi ko akubeshya, utegereje ko movie yawe irangira. Ababa we, aho ubundi sha ko buri gihe iyo tuzanye kuri stage ubu nsubiramo, bite byawe? Eh? Ubundi si uri umwaka, ubundi nibyariye ko narahura n'umwaka n'umunsi n'umwe? Sha, byihoreye papa. Uyu munsi nanyuze ahantu ku rugo, inka irimo irarisha iranyirukankana. Ngiye kumva numva umukecuru arambwiye ngo "Hagarara inka yanjye ikwice udatuma ivunika." Hari igihe useka uzi ngo umuntu arakwishimiye, kandi kumbi we ari kumara amenyo azakwikurira. Eh, ubu ni ukuvuga ngo uri gushaka kumvanamo amenyo yanjye? Nayakuramo, ariko buriya ntabwo nywera abiri. Eh, icara hariya tutongera tugapfa ubusa kuri stage. Mbabarira, ni ukuri kw'Imana. Herewe urandorera uburyo kigeze. Twikomereze rata. Kugira ngo rero ubane neza n'abantu, ugomba gukora ibintu byiza bizaza bituma uhora uri imbere yabo nukumva amagambo yabo. Aha rata, na nyuma y'urupfu rwawe n'ushaka kuzahora uvugwa, muri make ntibagirane, uzarya amafaranga y'abagore y'ikibini. Mbabarira, ntabwo nongera. Okay, twikomereze rata. Ujya witwara neza, uba intangarugero mu bandi bose. Gusa hashimwe izina rya Yesu watsinze Satani. Ese buriya papa yaramutsinze cyangwa baguye miswi baratugabana? Wabundi sha nturi ikigini? Oya. Twikomereze rata. Ha! Bajya bavuga ngo kujya mu rusengero rw'Imana ngo ni ukujyayo ngo wikwije. Wapi! Ngo kugenda mu rusengero ngo wambaye ngo akantu kageze ahangaha ngo ntabwo aba ari ugushaka Imana. Nta kibazo, cya mbere ni ukuri mu mwuka w'Imana. Aha uko bakerekana amatako n'amaguru bingana iki, katakundwa kurushaho inkoko se? Ah, wundi wa mwana we, ntukamvane mu mwuka, sibyo? Yego. Ok, twikomereze rata. Muri iki gihe biragoranye cyane, biragoranye rwose muri iki gihe kugira ngo abantu bashake. Umukobwa unanutse sinamushaka, umukobwa mugufi sinamushaka, umukobwa ngo udafite nyashi sinamushaka, ngo n'uw'igikara ngo sinamushaka sha. Sha, byihoreye papa, hari umuntu uba uri igikara ku buryo yamurasa isasu nijoro, isasu rikagakuka kubaza ngo itoroshi riri. Ubundi wa mwana we, ubundi njye nawe turi gupfa iki? Ntacyo. None se urifuza iki? Ngewe papa, nutama n'ibiceri nta kintu tuvugana. Aza wa mwana we, ko ukunda amafaranga kurusha abantu. Nese papa, abantu barahinduka, ariko sindabona inoti yahindutse igiceri. Ukunda amafaranga, nta kibazo, ndaza kuyaguha ariko ugabanya umunwa, sibyo? Eh. Twikomereze rata. Ha! Ha! Twagiye noneho. Nubwo ndi pasiteri, hari akabazo mba nibaza cyane. Abantu murakundana, ugakundana n'umukobwa cyangwa wenda umuhungu, mukajya mu rukundo, mukundana bya danger, ariko ukaba utamusura iwabo. Sha, byihoreye papa, uzi gusura chéri wawe ari ubwa mbere bakaguha karibu, ukicara ukumva akajwi mu cyumba ngo yiwe, ubonye ruriya rutwe. Murakoze cyane, ni Gakuba. Ubugingo bongera inka mu zindi. Ubugingo bongera inyana.